Ndabasuje mwese mwahisemo kurikira BTN muri aya masaha uyu ni umwanya tubagezaho amwe mu makuru agezweho kuri iyi saha mugiye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda aya makuru hakaba hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira Polisi y'u Rwanda yeretse itangazamakuru abagabo bane bafatiwe mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro bakekwaho gucuruza amavuta atemewe azwi nka mukorogo naho umugabo utuye mu karere ka Muhanga arakekwaho gusambanya umwana wigaga mu mashuri abanza amushukishije ibiraha hanze Rwanda mu gihugu cya Sudani y'Epfo abajenerali batatu bishwe n'icyorezo cya COVID-19 Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane Iradukunda Polisi y'u Rwanda yeretse itangazamakuru abagabo bane bafatiwe mu murenge wa Gatenga ni mu karere ka Kicukiro bakekwaho gucuruza amavuta atemewe azwi nka mukorogo abantu bifashishije barimo ho gutukuza uruhu kuri uyu wa kabiri tariki ya kabiri werurwe uyu mwaka nibwo abagabo bashinjwa kugurisha amavuta ya mukorogo beretswe hitangazamakuru polisi yatangaje ko abagabo uko ari bane yabafatiye mu murenge wa Gatenga kandi ko icyo gikorwa kizakomeza mu bice bitandukanye by'igihugu abagabo bemera amakosa yuko bacuruzaga amavuta ariko bagahakana ko bayakuraga hanze y'u Rwanda umuyobozi w'ishami rishinzwe gukurikirana ingaruka z'ibiti n'ibindi mu kigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ibiribwa n'ibiti mu Rwanda akaba yavuze ko aya mavuta hagira ingaruka zikomeye ku buzima bw'umuntu uyakoresha umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera yavuze ko habafashwe ngo baramutse bahamwe n'icyaha bafungwa hagati y'umwaka umwe ndetse n'imyaka ibiri uyu muvugizi wa polisi kandi yavuze ko nabinjiza ayo mavuta mu gihugu bakwiriye kubicikaho kuko mu minsi ya vuba bazafatwa Reka dukomeze n'andi makuru twabateguriye twerekeze mu ntara y'amajyepfo aho hari abaturage batuye ikibeho ni mu karere ka Nyaruguru bavuga ko kuba bazirika higiye kubakwa ku butaka butagatifu ngo bizatuma nyuma yo gucengerwa n'isengesho bazanabona akazi bityo imibereho yabo ikarushaho gutera imbere Celeste nawe urusha amaboko mu gihe cya vuba nubwo gitatangazwa neza haratangira kubakwa bazirika ya kibeho nubwo basaba kwizaba bazilika ariko ngundi kiliziya izaba iri ku rwego rwo hejuru abakristo batandukanye twasanze ku butaka butagatifu bwa kibeho barabigarukaho bavuga ko ari byishimo kuri bo dore ko ngo bizanabafasha kubona bamukerarugendo benshi nabo ngo bakiteza imbere nyuma yo gusenga iyo bazilika re nibayubaka noneho muri bwa buryo abantu bajyaga baza bizarushaho kuba byiza hazajya haza abarutaga bazaga mbere baje no kureba iyo bazilika bizadufasha nk'abaturage batuye muri uyu murenge kandi bizadutera no gukora cyane kugira ngo twiteze imbere ko bazilika neza izaduha akazi ubwo rero ikintu kidushimije nuko azaba haraza abantu benshi cyane kuruta uko bazaga ikindi nuko nabazaza bazaba bafite aho bicaye neza batanyagirwa ibyo nabyo ni ibintu bidushimisha kuko hari igihe abantu iyo baje mu minsi mikuru hano imvura igwa ugasanga ni ikibazo ariko bizaba twe twarabyishimiye tukimara kubyumva ubwo rero twumvishije ari ibintu byiza cyane kuko bizajya bifasha abakristo bakora urugendo nyobokamana baza hano kureba umubyeyi ubwo twumvishije ari ibintu twishimiye cyane Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwanabitegeko Francois n'umuyobozi wako avuga ko ibibareba nk'ubuyobozi gutunganya imihanda n'ibindi babikoze bigera ku butaka butagatifu. Nibijyanye na bazilika murabona hano ku butaka butagatifu harimo abafatanyabikorwa benshi. Harimo ibyo leta igomba gukora. Mu byo leta igomba gukora icya mbere yiyemeje kwakira umuhanda mwiza wa kaburimbo. Ibyo byarakozwe umuhanda waraje ibyo turabishima. Hari gushyiraho ibindi bikorwa remezo bikenerwa na ba mukerarugendo hari amazi menshi ahagije hari amashanyarazi hari ibikorwa remezo bijyanye n'itumanaho ibyo byose leta yagiye ibikora hejuru y'umutekano igomba gucungira abantu bazana hanyuma amafatanyabikorwa dufite harimo na kiliziya kiliziya ubwayo nayo hakenewe gushyiraho ibikorwa remezo nabyo bifatika byakira abantu baza hano harimo n'uwo mushinga wa bazilika mu byukuri rero aho navuga hangaha inyigo yayo yarakozwe ni bazilika izaba ari nini cyane
ku buryo abantu bagera mu bihumbi icumi bashobora kuba bicaye imyanya yicaye udashyizemo abari hanze n'ahandi urumva ko ni umushinga munini cyane ubu rero hari kiliziya n'abafatanyabikorwa bayo bari kuganira ndetse hashakishwa n'ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa uwo mushinga ku buryo nawo ari umushinga dutegereje mu gihe cya vuba ahangaha ku ruhande rw'abafatanyabikorwa twaganiriye na iribagiza imakire uyu ni umwe mu bashinze fondasiyo iri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni umunyarwandakazi wakunze gusengera ni ikibeho ariko akaba n'umunyamerika kazi avuga ko ngo icyo bagamije ari ukugira ngo bafashe umubyeyi Bikira Mariya muri byinshi bitwaganiriye bimwe yagize ati ibyerekeranye na bazilika Bikira Mariya yasabye ko bamwubakira chapelle ebyiri azita chapelle ntiyazise bazilika bazilika n'ibyifuzo dufite yuko ikiriziya izayemera nka bazilika ariko mezire yatanze ko zingana koko ni ibintu yavuze ku mugaragaro abantu bari bahari baracyariho bamwe yerekana uko inini zaba ingana yerekana n'ahashaka ko izaba yubatswe ni ntoyo ko zaba ingana naho izabiri hanyuma noneho azihana amazina imwe yitwa izitwa ngo yegeranya ry'abatatanye n'indi yubabare burindwi nkisha pre yahaye witwa Marie Claire rero aho twebwe tuzamo turi bamwe mu bana babikira Mariya nkuko yavuga ati ndi umubyeyi w'abana b'isi yose abantu bose kandi ubwo rero yajyaga avuga kera turi kibeho kuko ni ibintu nakurikiranye kuva ndi umwana yatangiye kubonekera mfite imyaka icumi ku buryo mbese umutima wanjye wahise ubijyamo kuva kera uko twajyaga ikibeho rero akavuga ati bana banjye mumfashe bana banjye mumfashe ndibuka najyaga mvuga nti nzagufasha ariko nyuma nkiseka nkavuga ibi ni ibiki navuze ubuse koko nkanjye nakora iki ariko aho mboneye maze kwandika ubona ko abantu bakunze ibyo stile yanjye yo kwandika ndavuga nti wamuhigo najyaga mubwira Bikira Mariya avuga ati muzane abantu hano ubundi nk'ibyo byose nyine ati mumfashe musenyeri rero uriho twaje guhura nawe turakomeza nk'abaperore abakunze Bikira Mariya baza benshi cyane cyane tuvuye ku isi yose bibiri abantu nzana muri kibeho bavuye muri za Brazil bavuye muri Europe bavuye mu England bavuye muri Amerika y'Epfo ya ruguru muri Australia abantu baza bati yakiriziya twumvise ko itarubakwa n'iki twafasha tuza kuvugana na musenyeri atereka mbanze menye yuko ahizajya niba koko ari byo numva ni ibintu byanditse abantu bari bizeme ubutumwa bwa Bikira Mariya biranditse mbese n'abagiye kandi barimo na musenyeri w'ubushize misago gahamanyi tumwereka aho byanditse none tuzana kwifashisha natari icyo ngiye ndibuka ko na hari umuntu wo muri Amerika wiyemeje ati ngewe icyamu nkakorera Bikira Mariya n'umugabo ufite urugo kandi ukunda Bikira Mariya cyane nawe umugatolika wubaka amahoteli n'amakiriziya iwacu aravuga ati nzabishushanyiriza ubuntu ubwo araza rero duhura na natari atwereka aho Bikira Mariya yavuze duhura n'abandi bantu bari bahari ati nibyo koko ni ahangaha tubaza musenyeri akomeza arareba aza kutugatoke nibyo koko ati narahamenyeho kiliziya izaba hariya mbese nyine hariya mubonekerwa yaberaga turamubwira turashaka kugufasha ariko si ibintu byashoboka ahura n'uwo mwashisitekite baraganira aramwereka mbese ibyo bagomba gushushanya birashushanya ku buryo mbese nk'igishushanyo navuga ko kiri kuri 90% urumva n'ibintu agomba gukorana buri gihe n'abasenyeri n'ibintu bya kiliziya twe turabafasha nta zina ryacu dushakamo usibye kuvuga uti dufashe umubyeyi wacu Bikira Mariya avuga ko icyo bagamije ari ukugira ngo babe hafi umubyeyi Bikira Mariya nk'abantu basenga cyane kandi ko ngo gitegerejwe ari ukugira ngo babone uruhushya rwa musenyeri ubundi ibikorwa bitangire dore ko bona naho bashaka kugaragara ibikorwa bigomba kuba ibya kiliziya gatolika ku butaka butagatifu ikibeho ni mu karere ka Nyaruguru mu majyepfo y'u Rwanda ndi seretse na yurusha amaboko BTN TV arakoze mugenzi wacu Celestin ntawurusha amaboko tukiri mu ntara y'amajyepfo reka twerekeze mu karere ka Muhanga aho umugabo utuye mu kagari ka Remera mu murenge wa Nyamabuye ni mu karere ka Muhanga akeko gusambanya umwana wigaga mu mashuri abanza amushukishije isambusa z'ibirayi bakunze kwita ibiraha amakuru haturuka mu murenge wa Nyamabuye havuga ko uyu muturage yakundaga gusambanya cyane uyu mwana no gushurashura mu bagore cyane ko ngo ntayo bamarana kabiri umubyeyi w'uyu mwana akayavuze ko yaramaze iminsi afite amakuru y'uko uyu mugabo amusambanyiriza umwana nyuma yo kubimenya ngo nawe yashakishije uburyo yazamugwa gitumo bari kumwe ndetse aza kubigeraho uyu mubyeyi yagize ati hari umwana w'umuturanyi waje kumbwira ko umwana aba hariya mu kanogo ku mugabo uteka ibiraha yagiye kwiga niho ajya
ambaza niba muha amafaranga ya buri munsi yo kurya ibiraha, mubwira ko nta mafaranga muha. Akomeje agira ati uwo mwana niwe wabimenye wabinyemeje ko yahindutse umugore we amuha ngo ibiraha. Uyu mwana nawe yaje kwemeza ko ngo uyu mugabo yamusambanyije inshuro irenze imwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye yatangaje ko ngo haya makuru bamaze iminsi mike nabo bayamenye ndetse batangiye gukurikirana uyu mugabo. Uyu mugabo haracyashakishwa mu gihe umwana yatangiye gufashwa kugira ngo yitabweho n'abaganga. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali, bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kanombe mu kagari ka Kabeza ni mu karere ka Kicukiro baravuga ko babangamiwe n'abakora uburaya muri aka gace. Bahinduye amazu yo guturamo bakayahindura amaroji, aho bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'uburere bw'abana babo. Abo ni abakora uburaya mu murenge wa Kanombe. Inkuru irambuye turaza kuyibagezaho mu makuru yacu yo ku isaha saa tatu z'umugoroba. Ntimuze gucikwa, reka dutumikire abatumye, tugaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemi irakangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiru ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexo Therapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049464 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni waruzi ko watumiza smartphone y'agahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugezaho iwawe. Hamagara 0788
2021 2025 utumizi yawe tuyikugezaho mu kanya nkako guhumbya ndavuga come on 16s na come on 16 premiere ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose ram y'amajiga 8 na android ya 10 tunagufitiye izindi nka come on 15 na come on 15 premiere sparks 5 na sparks 5 pro pouvoir 4 ibiko mu rimisi na yose n'izindi nyinshi tugushyirira ama tvs na applications zose hifashishijwe imashini yabukerewe tukanaguha garanti y'amezi 13 uguze wese tumuha internet y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya city plaza ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho yes phone na nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya mtn center na airtel center komeje nandi makuru twabateguriye reka twirikeze mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rubavu hamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu bavuga ko ugarijwe n'abajura bamereye nabi bavuga ko ngo basahura amazu yabo mu gihe bamwe yemerera ko ari n'abajura Ni bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu murenge wa Rubavu bakomeje gutabaza nyuma yo kukuru babangamiwe n'abajura aho bavuga ko babamereye nabi babasahurira amazu nkuko abo twasanze muri aka gace bagiye kuba babigarukaho Gabanduye ahanga. Muye mudugudu no murenge. Mudugudu isangana. Akagari ni ruko. Kimeze rero. Jampo mu murima nzanga ibyangombwa. Nijya abana ry'abana byose byagiye. Nagatawa makuru ku mudugudu ariko ni barambeze igisubizo. Aje baranyiba batwara ibyangombwa. Izabageramo sinyizi. Nzanga zose rafunguye. Ibyangombwa byose ndabimbanda bibuze. Bajura barahari. Nje ni kwa musamba. Ariko bajura nubwo bahari, nje cyo ndi gusaba. Kubyanye by'ubutaka nuko mwambereza agaciro mukabitesha agaciro ejo mu gitondo asanga uzakura amanyanga cyangwa agashaka kumbuguza ubutaka bwanjye cyangwa agashaka kugira ngo andengerere yarangiza kundegera ubutaka ukaba ejo mbuza agaciro umutaka ngo ndi gusaba nuko ibyanjye ejo mu gitondo nimbura n'ikibazo Muzamikora tatange makuru kugira. Bamwe muri aba baturage ntibatinya kuvuga ko nabo bahindutse abajura bitewe n'inzara nk'uko babidutangarije mu magambo yabo bagira bati. Ubujura bwo buriho kubera corona. Corona yarahabaye bose abajura bajyaga muri Kongo n'abasore bari bashoboye bajyaga muri Kongo natwe twajyaga muri Kongo turi abadamu ubundi turi kugenda mu mugi tugafura aho tubonye akenda kakumundu keza tukaba twakanura kubera inzara mbese ibyo bindu biraturenze ndamugore ugicuruza ngo abone amafaranga ko twaramuka twesanga tukamuka tujyara hakurya gushaka benshi bikora imizigo andi bacuruza ndi bisanzwe ariko ndi bacyambuka urumva bukeye ikinyamu cy'umuntu bagitwaye gutyo ku rugo ugasanga kenshi ari ingaruka zo kuba ari corona yabitse ingaruka ni corona kuko imipaka ifunzwe turi kwambuka namwe uko muri kubibona murebe ko corona murajya murayihengeka pembeni muyifate nk'ubundi burwayi mureka dukore tujye muri Kongo oya buri abafunguye Kongo uwari w'umuturage wese akajyayo ubujura bwa babutoye mujye atarajya bizaje nuko nano bazabara turimira no munzi nuko ngo nukwihangana nuno nukwibona n'ingeso za buri muntu wese ariko nano wundi urebye akenshi corona niyo ikutuzanira ibibazo byo kuba abantu bakwibwa hejuru yuko tagira muri Kongo akenshi hanga rubyuka bose ruricaye abanga bubona abantu bose namwe wabonaga hanga abantu bose ukureba hanga bose baramuka bigwa gahakure ukurikije ibivugwa n'aba baturage bakibaza uruhare rw'ubuyobozi mu guhangana n'ubu bujura bukomeje kugenda bufata indi ntera muri aka karere ka Rubavu ubwo twateguraga inkuru twaba twagerageje kuvugisha ubuyobozi bwa ribwo bwose burebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera dore ko inshuro zose twagerageje batigeze batwitaba Berekeje makuru hari kuvugwa hanze y'Rwanda igisirikare cya Sudani yepfo kuri uyu wa kabiri cyatangaje ko abasirikare batatu
bacyo ku rwego rwa generali bapfuye bazize icyorezo cya COVID-19 habapfuye ni General David Manyot Barak ndetse na General Elijah Ayom na General Mabior Market. Inkuru y'urupfu rw'abasirikare bakuru yemejwe n'umuvugizi wa gisirikare muri Sudani y'Epfo Brigadier General Santo Dominique Cor. Wanavuze ko umugaba mukuru w'ingabo General Johnson Juma Okot yamagariye abasirikare bose kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Igisirikare cya Sudani y'Epfo cyavuze ko umuhango wo gushyingura abasirikare bapfuye bazize COVID-19 uzakorwa n'itsinda rya bamwe mu basirikare bacyo bafatanyije n'abagize imiryango y'abanyakwigendera. Bariya abajenerali bapfuye bakaba bapfuye mu gihe mu byumweru bibiri bishize abarimu babiri bakomeye bigishaga muri kaminuza ya Juba nabo bahitanywe n'icyorezo cya COVID-19 bituma umubare wabo imaze guhitana muri Sudani y'Epfo ugera kuri 95. Mu kwezi gushizeho abantu 27 bakora mu biro by'umukuru w'igihugu Salva Kiir barimo n'abaganga be basanzwemo icyorezo cya COVID-19 muri rusange muri Sudani y'Epfo. Kugeza kuri ubu harabarurwa abantu bagera ku 8,144 bamaze kwandura iki cyorezo. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rivuga ko imibare y'abandura COVID-19 muri Sudani y'Epfo ikomeje kwiyongera kubera ko hari benshi batubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo nko kwambara agapfukamunwa ndetse no guhana intera hagati yabo. Mu yandi makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda nayo hajyanye n'icyorezo cya COVID-19 kugeza kuri ubu bushakashatsi bwakozwe n'ikigo gishinzwe ubuzima mu Bwongereza Public Health England bwagaragaje ko urukingo rumwe rwa AstraZeneca cyangwa urwa Pfizer BioNTech rugabanya ingaruka zo kubaho umuntu yaremba ku kigero cya 80%. BBC ivuga ko ubushakashatsi bwakorewe ku bantu bari hejuru y'imyaka 80 kuko haribo babanje guhabwa uru rukingo ndetse ko rutangira kugaragaza umusaruro warwo neza mu byumweru 3 cyangwa 4 umuntu aruhawe. Nubwo byagaragaye ko uru rukingo rumwe rushobora kurinda umuntu kuremba, abahanga mu bya siyansi mu Bwongereza bavuze ko ari ngombwa ko abantu baterwa inkingo ebyiri kugira ngo zishobore gutanga umusaruro ufatika mu kurinda umuntu COVID-19. Ubushakashatsi kandi bwagaragaje ko urukingo rwa Pfizer rwagabanyije impfu za COVID-19 mu bantu bafite imyaka 80 ku kigero cya 83%, mu gihe urwa AstraZeneca rwo rwagaragaje ko rufite ubushobozi bwo kurinda abantu bakuze bari hejuru y'imyaka 70 kugaragaza ibimenyetso nyuma y'ibyumweru 3 barutewe ku kigero cya 63%. Umuyobozi mukuru ushinzwe ubuvuzi mu Bwongereza yavuze ko ibyavuye mu bushakashatsi itanga icyizere ko gahunda yo gutanga inkingo izatuma ubuzima buhinduka mu gihe gito. Ushinzwe ubudahangarwa muri iki kigo kijyanye gishinzwe ubuvuzi mu Bwongereza yavuze ko hari ibihamya bigaragaza ko inkingo ziri kugabanya ubwandu bushya ndetse ko ziri no kuramira ubuzima bw'abantu. Gusa avuga ko hakenewe gukora ubushakashatsi bwimbitse ku bushobozi zifite bwo kurinda COVID-19 ihinduranyije yagaragaye muri Brazil yanamaze kugera no mu Bwongereza ndetse no muri Afrika y'Epfo. Kuri ubu COVID-19 yo mu bwoko bushya ikaba yaramaze kuhagera kugeza kuri ubu. Kugeza ubu muri iki gihugu abantu miliyoni 20 bamaze guterwa doze ya mbere y'urukingo, gusa ariko mu minsi 28 ishize hamaze gupfa abantu 104 bazize COVID-19 kuvuga mu gihugu cy'u Bwongereza. Ubushakashatsi bwakorewe mu gihe abanduye bashya muri iyo minsi ari 5,455, mu gihe mu Bwongereza imibare ari uko ikomeje kugenda yiyongera. Ku isi muri rusange abantu bamaze kwandura COVID-19 kuri ubu bamaze kugera kuri 115,151,331. Muri aba ngaba abagera kuri 2,553,745 bamaze kwicwa na COVID-19 hano ku isi, mu gihe abagera kuri 98,330,639 bamaze gukira COVID-19 hano ku isi. Muri rusange Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyari ku mwanya wa mbere kugira abantu benshi bamaze kwandura COVID-19 ndetse nabo imaze guhitana, aho kuri uyu munsi gusa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho isaha zigeze
abantu bagera kuri 394 bamaze kwicwa na COVID-19. Umwanya wa kabiri haza igihugu cy'Ubuhinde, ku wa gatatu Brazil, Uburusiya, Ubwongereza ku mwanya wa gatanu, Ufaransa ku mwanya wa gatandatu, Espagne ku mwanya wa karindwi, Ubutaliyani ku mwanya wa munani, Turikiya ku mwanya wa cyenda, Ubudage bukaza ku mwanya wa cumi. Aha no dusoreje amakuru yaragezweho muri iyi saha. Reka mbashime mwese twabanye muri aya makuru, mbararikira kuza gukurikira amakuru yacu arambuye ku isaha ya saa tatu z'umugoroba. Njye nari Liliane Iradukunda, mukomeze mugire ibihe byiza munogerwa na gahunda BTN TV yabateguriye.